Hello guys, nongeye kubasuhuza. Muri iyi video tugiye kurebera hamwe uko wabona amafaranga mu buryo bwihuse maze nawe ugatera imbere nk'abandi bose, nk'abandi bakire, nk'abandi bamiliyoneri, ubifashijwemo n'amafaranga yawe makeya cyangwa se n'ibishoro byawe bikeya ufite. Niba utekereza gutya ntago uri umuswa. Niba utekereza gutya ntukitinye. Niba utekereza gutya ntukumve yuko uri inyuma y'abandi udakwiye guhabwa ijambo. Ahubwo niba utekereza gutya uri uwo agaciro, uri umuntu mwiza cyane wabibaze neza. Muri iyi video turi buze kwibanda uko washobora kuba wabona amafaranga ukoresheje igishoro cyawe gito, amaze mu gihe gitoya cyane amafaranga agatangira kukugarukira ndetse akazana n'inyungu. Niba aribwo ugitungukira kuri iyi video uri umunyamahirwe, kina iyi shuwa diro, kina uyu mukino maze nawe uzambwira nyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi 2 uzambwira uko bimeze. Utange n'igitekerezo cyawe muri comment, kanda subscribe, ukore kunzogera, ukore like kugira ngo uzajye ubona video zacu mu ba mbere. Ntabwo dutinda, duhite twikomereza. Saba abashyashya murakaza neza kuri ino channel yacu Ikaze TV Sport. Ni ibyishimo wowe utungukiye kuri iyi video. Nk'ibisanzwe abantu benshi cyane bajya bicara bakavuga ati amafaranga aragoye pe kuyabona. Amafaranga biragoye muri iki gihe, muri iyi periode turimo biragoye, kandi koko nawe wareba ugasanga birakugoye, biragukomereye cyane. Ariko buriya mu by'ukuri abashakashatsi bajya bavuga ngo iyo wishyizemo ikintu ngo kirakomeye, buriya niyo cyaba cyoroshye kiba gikomeye. Kuko ubwonko bwawe cyangwa se ibitekerezo byacu hari igihe bipanika umuntu cyane cyane, bikamubwira ati iki kintu ntugikore, iki kintu kirakomeye, iki kintu wagihuriramo n'ibyago, bikarangira icyo kintu utagikoze. kandi mu by'ukuri icyo kintu nicyo cyari kirimo ibisubizo byawe. Dashimu niwe wavuze ati buriya kwihunza fagitire, uko uhunga fagitire ni nako wiruka uhunga ubushobozi bwo kuyishyura. Niba urimo uhunga akazi ubona gasuzuguritse, ubona gaciye bugufiya, nta mafaranga kakugezaho agaragara, ari ugutangira ufata udufaranga dukeya, 20,000, 10,000 ku kwezi, ukabona ni makeya cyane. Ariko mu by'ukuri hari abahereye hasi yayo ngaho, mbanze mubwire, bahereye hasi yayo ngaho ariko ubu bakaba ari ba miliyoneri. Natanga ibitekerezo byayo muri comment uko mubyumva n'ibyo mwashaka kudusangiza n'ubundi bufasha, kugira ngo bagenzi bacu basaga 500 bakurikira uyu muyoboro nabo babashe kuba bakumva ibitekerezo byanyu, mubashyigikire ibyo barimo. Niba iyi nzira ariyo koko ya nyayo, ngiye gusa naje kukwereka uburyo wabona amafaranga mu gihe gitoya maze ugatangira kuzamuka neza witwa miliyoneri. Hari video nagiye nkora ziri hasi, kanda ku gafoto kanditseho Ikaze TV Sport urebe ayo mavideo nagiye nkora y'uburyo cyane cyane n'abanyeshuri. Nakunze kwibanda ku banyeshuri kuko nzi yuko kwiga birafuna, kandi kwiga ni amafaranga nabyo. Bose twagakwiye kwiga tujyana n'amafaranga buriya, ariko dukwiye dupanga imishinga yacu, tukayipanga, tugakina business. Niho narindi mu mwaka wa mbere, umwarimu umwe naramwemeraga cyane, atwigishaga entrepreneur, uburyo ki wakwihangira business. Akaza kuri buri munyeshuri akajya akamubaza ati nihe business uri gukina mw'iyi minsi, buri wese akamubwira waba worora inkwavu, waba worora inkoko,
waba worora ingurube ukayikina ariko ugira uti niga, none se nyine washyiramo, niba bakwigishije ikintu genda gishyire mu bikorwa kizanga, ariko wagerageje ubanze urebe uko bimeze, urebe naho bipfira, ukore urugendo shuri ujye gusura ababashije kubigeraho, ubabaza ati ese iki kintu nagikora gute, iki kintu mwagikoze gutya kugira ngo mugere kuri iyi level mugezeho. Uwo mwarimu rero naramukundaga cyane, yadufashije kuba twamenye ko twakihangira bizinesi binyuze mu gishoro gikeya cyane dufite, tukabasha kuba natwe twagenda tuzamuka. Ubyumvishije neza cyane. Nibyo koko mu gihe urimo ushaka amafaranga, ukaba uri muri sosiyete cyangwa se ukaba uri hamwe mu kazi ubona gaciye bugufi, ariko ukaba wabona umwanya wo kuba wakita kw'aya matungo. Ni ingurube nziza cyane, ingurube z'icyororo, ingurube nziza. Tangira ku ngurube y'ikibweju, ubwo ni akana k'ingurube nyine gatoya, kakiri gatoya cyane, ariko nyine nako gahagaze amafaranga. Twebwe location ya hano duherereye, igiciro cy'amafaranga y'ikibweju kiva kuri nyina gihagaze amafaranga 40,000. Ni nkubeshya, ejo bundi cyane kiri ku 30,000 ikibweju, ariko ubu tuvugana itariki ya none, guhera ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa munani umwaka w'2025 ihagaze aya mafaranga ikigezi. Sinzi niba yagaruka inyuma mu mafaranga, bizagira igihe akagaruka inyuma, ariko mbazi yuko tuba tugenda dutera imbere, uko dutera imbere mu mafaranga, muri project tugenda duproducinga, nako ubushobozi n'amafaranga agenda asa nk'azamuka ukuntu, niyo mpamvu rero tangira ku kigezi. Aho ngaho uri wowe ushobora kuba ari nka 15, bitewe n'ukuntu mu mafaranga kuyabona bigoye. Niba ari 15 uri umunyamahirwe, ariko mbanza kukubwira ati mwibira akabanga, tangira ku kibweju gitoya cyane, kuko mu gihe gitoya gisanga nk'amezi 5 uzatangira kubona impinduka, cyangwa ukwezi kumwe konyine tutagiye kure, ukwezi kumwe uzatangira kubona impinduka, kuko nugura ikibweju cy'25,000 nyuma y'amezi 2 uzasanga aya mafaranga atangiye yikuba. Wowe cyiteho neza, ugure kimwe, ukiragire neza, ukiteho kugira ngo niba uri umunyeshuri kibashe kuba cyakura neza, nyine cyasubiye inyuma, maze nawe mu gihe gitoya ukabasha kuba wakitwa miliyoneri, wakitwa umukire. Kuko urabona hano kuri screen yawe urimo urabibona, ingurube imwe irakura ikabwagura abana ibibweju bisaga 8, gusubiza hejuru, bitewe nyine n'ingurube za kijyambere z'icyo tuba turi gushakaho inyungu n'umusaruro. Uragura iya kijyambere ihera ku byana 8 ikazamuka hejuru. Ubwo rero ahangaha amafaranga uyabona mu buryo bwihuse cyane, cyangwa se tutagiye hejuru cyane. Fata nk'ingurube yabwaguye ibibweju 6, ubibarire buri kigezi nk'ino njyewe dukiye kimwe wahita ukibarira 40,000. hari amafaranga arimo, wumve ayo mafaranga ukuntu ari menshi cyane. Yabare wumve ukuntu ari menshi cyane. Ni amafaranga atari makeya cyane, kuko inshuro imwe yonyine ushobora kubwagura, wabona zirakuze, igahita ugera ku yindi level yo korora inka. Ushobora kutayiyorora, ariko igerageje igihe bagenzi bawe bashoboye, bakeneye agafumbire, bakeneye no korora bakabonaho amafaranga, gerageze ahasigaye utangire ubone impinduka. Wowe wiyororere iyo ngurube, komeze igende izamura umusaruro. Buriya duba dushaka ibintu byatuzanira inyungu, ariko nyine hari igihe wikopera ukavuga ati bisaba amafaranga menshi cyane. Buriya n'abariya ba Bill Gates, ba Alexander babashije kugera kuri uriya rwego ruhambaye cyane,
kugeza ubwo isi yabamenye yose ikaba ibazi, kuko namwe murabamwumva ba Bill Gates, abaherwe ba mbere ku isi, bariya babashije kwita ku tuntu dutoya. Ntabwo bajya baca umugani ngo nta mwana uvuka ngo wuzure ingobyi, ariko babashije kwita ku tuntu dutoya cyane, dutoya, tukajya tugenda tubazamura umunsi ku wundi, basanga turi kugenda tuzamuka. Reka mbanze nkubwire, aho kuzafata amafaranga yawe ni menshi uyashora ahantu cyangwa uyashyira ahantu atari kunguka, atari kugira n'igiceri na kimwe cyunguka. Aya mafaranga biba bigaragara nka wa muntu wahawe itarano imwe, abandi bahawe ebyiri, abandi bahawe eshatu. Umwe yahawe itarano imwe agahita yitaba mu mwobo, igihe bazayenyakira nzongera basubize. Iyo basubije nta kintu na kimwe yigeze yunguka, yigeze nawe imumarira, yahise ahubwo ayijyana uko bakayimuhaye ngo akiri itarano yawe. Namaze kumenya yuko uri umunyamwaga, niyo mpamvu itarano yawe nayibitse neza. Dore ngiyi itarano yawe. Wumva amagambo muri biriya mwebwe mujya musoma Bibiliya cyane, ayigira ijambo mujya muryumva kenshi cyane, mukunda mu kuryumva bari basomera. Bibiliya nayo iratwigisha cyane, dukore twigisha ko wakora nyirizina. Nibyo koko, niba ugeze kuri uno munota kanda like, kandi subscribe, usharinga iyi video igere kuri bagenzi bawe, maze nabo babashe kuba basobanukirwa neza uko bakiteza imbere, babifashijwemo nawe ukoze share iyi video. Ndakeka ko nta muntu n'umwe wayigarukiraho muri iyi vision turimo dushaka iterambere, dushaka amafaranga. Hera ku murongo usharinga iyi video, usharinga muri WhatsApp, buri muntu wese imugere, kuko iri somo riramureba, kuko nawe udakeneye kuva kuri rimwe ajya kuri gatatu. Ubuzima niko budutwara, tuba dukeneye kuva kuri rimwe tukazamuka gatatu, gatandatu, ku 10, tukazamuka tukagera ku rwego ko ku ijana. Niyo mpamvu rero uba ugomba kubifashamo, nanjye kubifashamo, kugira ngo tubashe gusangiza ibi bitekerezo bagenzi bacu. Andika muri comment icyo wifuza ko twazagarukaho ubutaha, maze niba ari n'ubufasha ushaka kuba watugezaho, nabyo utwandikire muri comment, maze nabyo tube twabimenya uko bimeze. Nibyo koko, mu gihe wahereye kuri dukeya, Imana igenda igufasha. Gusa nyine mu rugendo bigebaho ko umuntu ahura n'ibihombo, kuko nta business idahomba. Mu gihe uteganya business, teganya yuko n'igihombo gishobora kuba cyaba, ariko igihombo ni cyiza. Wigitaho umwanya cyane. Ubwo twebwe dushyira imbaraga nyinshi cyane ku gihombo, tugafokasinga cyane ku gihombo, aho tukarangamiye imbere, dukomeze tubyuke tugende tugafokasinga ku gihombo. Igihombo niba kije rimwe, nta bihombo bibiri bikurikirana yanjye, my brother, nta bihombo bibiri bikurikirana, ahubwo byuka wongere ukore, ushyiremo akabaraga, bizaza. Niyo mpamvu rero nashakaga kuba nabasangiza iyi video, maze namwe mubashe kuba mwayimenyaho amakuru nk'aya ngaya. Mu minsi mikeya uzaba uri kumpamagara kuri izi nimero zanjye, ni 078 35 79 341. Iki gihe rero uzaba urimo ugenda nawe ufata amafaranga, uzibuke gushima, uzavuga ati byarakunze. Ndakeka ko hari benshi cyane uzabibona, nuko bashobora kwigisha ibanga nyine, bakavuga ati ntabwo nabibwira mugenzi wanjye nawe ngo azamuke, kuko hari abantu baba bagira, utamenya ukuntu baba bameze, baba bateye ukwabo, uko batera imbere batashaka kubyifuriza bagenzi bawe. Aho wanabibonera ni nk'uwabona iyi video akayihererana, ntayisharinge muri WhatsApp, ntayihe bagenzi be ngo babashe kuba nabo bakumva aya masomo. Rero niba uri umunyamutima mwiza, fata iyi video wisharinge kuri bagenzi bawe, maze nabo babashe kuba babona aya masomo. Nimero zanjye ni 078 35 79 341. Iyi ngiyi iri kuri no screen yawe. Ibuka kuyisangiza bagenzi bawe iyi video, uzampamagara umbwire uko bimeze, ubufasha uzatubwire, nta kibazo twagufasha.
ngaho rero mwebwe mugeze kuno munota kanda subscribe ukore kukazegera ukora ahantu handitse uzajya ubona video zacu uba mbere ndabakunda. Imana ibarinde, mukomeze muhahe muronke abari muri business, abacuruzi, abahinzi, aborozi, byari nabyo twatsimo tuvuga hano ni kuborozi cyane twibandaho, ariko rero uri umworozi bigendane nuko nyine waba uri n'umuhinzi, kuko aya matungo akenera ubwatsi, akenera ibyo kurya, ibintu nk'ibyo rero muhahe muronke, muhahe muronke pe. Nukuri mbifurije insha n'ihigwe no gutsinda, ndetse mukabasha kwitwa abamiliyoneri mukagera ku rwego ruhambaye cyane. Mu minsi mike tukazajya duhura muri kumbwira ati byarakuze, uyu munsi mbashije kuba nagera ahangaha, mbashije kuba nakigurira ikinyabiziga binyujijwe muri ubu buryo. Naho butaha Imana barinde.